ujya kumenya uko umuntu wenda gufunguka umutima hari umutaramo nabonye kuri YouTube ugivuga utuntu yararimo guserereza mugenzi wacu Sabe ni ibintu biraho kwisimbi avuga ngo hano ngo twakira ngo abagore barira gusa Lorenzo hari iyo umuntu akumenekera akakuririra waramubonaga agenda ahagaze ujya kumenya uko umuntu wenda gufunguka umutima hari umutaramo nabonye kuri YouTube ugivuga utuntu yararimo guserereza mugenzi wacu Sabe ni ibintu biraho kwisimbi avuga ngo hano ngo twakira ngo abagore barira gusa Lorenzo hari iyo umuntu akumenekera akakuririra waramubonaga agenda ahagaze ujya kumenya uko umuntu wenda gufunguka umutima hari umutaramo nabonye kuri YouTube ugivuga utuntu yararimo guserereza mugenzi wacu Sabe ni ibintu biraho kwisimbi avuga ngo hano ngo twakira ngo abagore barira gusa Lorenzo hari iyo umuntu akumenekera akakuririra waramubonaga agenda ahagaze.